Mwiriwe neza abakunzi ba Big Family TV cyangwa se ubu turi gukorera kuri channel bita Kigali Mondo. Iyi channel ntabwo ari duciceho filime, ni channel twogenda twanariza turebera hamwe uburyo filime inzira y'umusaraba yagenze. Umunsi rero twakoreye kuri site, twakoreye hanze, ntabwo twe dukorera muri studio. Ubu ngubu tugiye kugenda tubagezaho icyegeranyo cyangwa se turebera hamwe uburyo filime zagiye zigenda. Season ya kabiri turabizi twarayitangiye, ya mbere byari bigoye, mwagiye mubona no kuri set uko byari bimeze. Ndaza kugenda mbereka no kuri set uburyo byatugoye, imvura yagiye igwa cyane, biri ukagenda byanga nyine, abakinnyi bakabura uko bataha, uko ahantu twageraga dushutingira ntabwo byagiye byoroha ko amamodoka yabo ahagera. Uyu munsi rero twakoreye kuri site, turagira ngo turebere hamwe ubushize byagenze gute. Mwagiye mubonamo udushya tugiye dutandukanye, aho mwagiye mubonamo uwo bise Jojo ukinana na Bansabi na ba Kiramani, yagarutse muri filime yacu Inzira y'Umusaraba. Mwabonye ko bitoroshye, noneho yagarutse nk'umubyinnyi, niwe ntore nkuru cyangwa se intore iri ku ruhembe cyangwa se intore irimo iratoza bari ababyinnyi kubyina. Bagiye bavuguramo cya kintu twagiye tuvuga ko tigeze bazanamo kubyina, nta bintu bya kinyarwanda byigeze bizamo, cya kintu bari kukivugurura. Naho ngenzi we mwabonye uburakari we yatangiye kuzana, uriya mugabo ni igitangaza. Intare nk'ingore mwayibonye se, cyangwa se mama Isimbi cyangwa mama Iribagiza, nawe yaje ameze neza cyane nyuma y'uko yari yararwayeho gatoya ariko bikaza gukemuka, nawe ubu ngubu ameze neza. Hari abasitari benshi tubafite muri la filime, harimo abasitari benshi, ntuzatungurwe na Seburikoko ko ajemo cyangwa se n'abandi bantu usanzwe muzi. Filime yo turacyayitunganya, tugeze kuri season ya 8 nako season ya 8. Ndakeka filime izagera kuri season ya 8, ariko ubu ngubu turi kuri episode, turi gukora episode ya 6. Iracyari muri studio, turi kuyitunganya, team production irahari. Bibutsa ko na casting muraza kuyibona ku bantu bifuza kongera kuba bakina bagaragara muri la filime nk'abafigira. Abafigira rero ukuntu baba bameze ni kumwe, filime ijya gutangira ukabona hajemo nk'umuntu arasuhuje, hajemo wenda nk'umukozi, mbese wa muntu utazagaragara muri filime inshuro nyinshi, ubu uzagaragara nko muri episode 1, episode 2. Abafigira ni gutyo bameze. Noneho aba main actor nibo filime ibishingiyeho, ku buryo filime itangiye kubura. Nk'abafana mwe murabizi, iyo umuntu abuze muri filime utangira bavuga ati ngo iyi filime ntago nakomeza kuyireba, ngiye nakundaga muriya, nakundaga uyu nguyu, mbese abantu nk'abo. Niyo mpamvu twagiye tubazanira aba main actor. Nk'urugero, main actor uri gukina